murabizi yuko itorero Anglikani mu Rwanda dufite amadiyoseze 11. muri amadiyoseze 11 imwe ni diyoseze metropolitain ariyo mbereye umwepiskopi, ikaba ari diyoseze ya Gasabo, maze mu mwaka n'igice. nkaba kandi maze umwaka n'igice inyobora cyangwa se ndi mu biro bikuru by'itorero Anglikani mu Rwanda. ndashima Imana ku bepiskopi bagenzi banjye, icyizere bangiriye, impano bampaye yo kwemera kugira ngo mbayobore muri iki gihe cy'imyaka 5 iri imbere yacu, hasigaye 4, kandi nshima iby'Imana yaduhaye ngo dufatanize hamwe dukore nk'abepiskopi kandi nk'itorero Anglikani mu Rwanda. hari ingingo 5 twiyemeje duhagazeho, kandi twifuza ko izo ngingo 5 zitahagarara gusa mu biro bikuru, ahubwo biboneka mu madiyoseze yose, mu bucidikoni bwose, mu maparuwase yose no mu makanisa yose. izo ngingo 5 rero nizi zikurikira. iya mbere ni ukwigisha no guhugura abakozi b'Imana, tutibagiwe n'urubyiruko rw'u Rwanda. ni muri ubwo buryo turiho dutangira universite yitwa East African Christian University ahantu hitwa Ikabuga mu bice bya Masaka, kandi twizera neza mu gihe kitarambiranye izaba yatangiye. turiho turaca mu bisabwa, nubwo twabirangije turindiriye kumva amakuru yo muri HEC cyangwa se ibiro bikuru bireba iby'amashuri nk'ayo ngayo, kandi baradusuye kandi babonye ibintu bimeze neza, nubwo hatabura igihinduka cyangwa se igikosorwa. twiteze raporo yabo kandi twizera neza yuko byose bizagenda neza. icya kabiri ni ivugabutumwa no gukuza abakristo. iryo vugabutumwa tugerageza gukora twese mu madiyoseze ndetse no hirya y'amadiyoseze yacu, akaba ariho tugeragereza kwigisha ijambo ry'Imana no kuvuga ubutumwa bwuzuye kandi buzana abantu ku gakiza, tugamije gukuza itorero. ni naho mbona mu gihe kiri imbere tuzaba twungutse ayandi madiyoseze 2 mu gihe kitari kirekire cyane. sinzi niba ari imyaka 2 cyangwa niba ari imyaka 3, ariko twiteze kuba twakunguka diyoseze ya Nyaruguru, tukunguka kandi diyoseze ya Kibuye. mu bisengero rero ni uburyo bwo kwagura umurimo w'Imana. icya gatatu ni ugutangira amashuri y'inderero. amashuri y'inderero muri diyoseze mu Anglikani hose, buri diyoseze yose. icyifuzo ni uko buri kanisa, buri paruwase yagira irerero, icyo twita ECD. ndashima Imana yuko kuva mu kwezi kwa 6 k'umwaka ushize kugeza uyu munsi mu itorero Anglikani mu Rwanda hamaze gutangira amarerero 187 niba nibuka neza, asanga ayari ahari. tukaba dufite amarerero arenga 400, asaga 400, ariko umugambi wacu ni uko buri kanisa, buri paruwase ahiri yagira irerero, ndetse tukita no ku rubyiruko. icya kane ni ukwigisha itungamutungo abakristo bacu, icyo twita financial literacy. ni ukwiga gucunga umutungo w'itorero, umutungo faranga, umutungo bintu ndetse n'abantu. ni muri ubwo buryo twifuza yuko buri diyoseze yose ndetse bikamanuka bikagera kuri paruwasi, ko yagira ikoranabuhanga, ko yagira uburyo bwo gukora, bwo gucunga umutungo wabo bugaragara, buboneka, buboneshwa amaso, kandi burimo ubunyangamugayo. ngo uwo ari we wese washaka gusuzuma ibitabo byacu no kubireba, akaza akabireba, akabibonera aho biri, akagenda anezerewe. reka mbabwire yuko ndetse atari twe tubyiberebera gusa,
ahubwo ubu ngubu mu madiyoseze hose dufite umugambi yuko dukoresha ibigo by'ibaruramari cyangwa se ibigo bicunga imari kugira ngo bidufashe kugira ibyo bita za audits. Ndashima Imana yuko diyoseze ya Cyangugu ari imwe mu bayifashishije abahanga bazi kureba bene ibyo ngibyo bagasuzuma bakagira icyo twita external audit y'abantu babigenewe babizi ivuye hanze. Iyo process biriho birakorwa, kandi nyiricyubahiro Musenyeri nagira ngo mushimire ko wagize ubwo butwari bwo kuzana abandi babarebera mu mutungo wanyu nuko ibintu bimeze. Ibizavamwo bizabigisha, bizabaha cyangwa se gukosora cyangwa se gukomeza mugira muti ni byiza. Turashima Imana, kandi n'ibiro bikuru by'itorero Anglikani naryo ryarabikoze, diyoseze ya Gasabo yarabikoze, diyoseze ya Gikari iriho irabikora. Ubwo dutegereje n'andi madiyoseze yacu kugira ngo aho dukora n'ibyo dukora n'aho tugenda hagaragare ubunyangamugayo kandi twubahisha Imana mu mikorere yacu yose. Icya gatanu ni icyo kwigira. Iki gihugu cyacu kitwigisha kwenshi kukwigira no kureka kugumya dusabiriza. Natwe itorero Anglikani mu Rwanda twiyemeje gushaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo amadiyoseze yacu ashobore kwigira, ashobore kwitunga, bimanuke bigere muri paruwase, bimanuke bigere ku ikanisa, kwishakamwo ubushobozi. Ni muri ubwo buryo natwe twikubisa agashyi tukemeza gufatanya nk'amadiyoseze 11 turubaka icyo twita Anglican Plaza. Anglican Plaza ni inzu iriho yubakwa i Remera ku Giporoso, hazwiho ku Giporoso, y'ama etaje agera kuri 4. Iyo nzu ikaba igenewe kugira ngo izagire umutungo cyangwa se yinjiza amafaranga adufasha mu ivugabutumwa, adufasha mu mikorere. Cyo kimwe n'iriho yubakwa Kibagabaga nayo kugira ngo ishobore gufasha province, kandi izo nzu zombi n'iyindi yari yuzuye zibaye 3. Turizera neza yuko zizadufasha mu gukora umurimo w'Imana. Reka kandi mbahe raporo mbabwira yuko Imana yadufashije, ubu tukaba turangiza twuzuza inzu y'umwepiskopi mukuru, aho umwepiskopi mukuru w'Abanglikani azajya agira icumbi aba. Iyo nzu nayo igiye kurangira muri uku kwezi gutaha. Tukaba tubishimira Imana kandi dushima Imana aho itugereje, kandi dukomeza kuvuga ubutumwa. Mu madiyoseze yacu 11 hari diyoseze imwe idafite umwepiskopi. Mu Banglikani iyo diyoseze idafite umwepiskopi ihabwa kandi ikazezwa umwepiskopi mukuru. Ubu rero diyoseze ya Kigali nta mwepiskopi ufite, ni jyewe umwepiskopi wa diyoseze ya Kigali. Uyu munsi nabwo ndataha kandi mpawe kandi ngiye kuba umwepiskopi ureberera diyoseze ya Cyangugu. Ubwo rero Bishop Bahati urumva yuko inkoni zibaye 4. Ubwo diyoseze rero no muremereye no kubasaba kudusengera mu buryo turimo tujya mbere, kandi tugira ngo dushyireho n'abepiskopi mu madiyoseze atabafite. Ni muri ubwo buryo ndahangaha kugira ngo nshyikirizwe iyo diyoseze, ariko kandi ntaje kubanyaga, ahubwo nje kubashimira yuko mwaduhaye umugeni, kandi ndizera neza ko n'inkwano mwazishimye. Niba mutazishimye tuzabongera izindi. Reka tubagezeho umwanzuro w'inama y'abepiskopi wo kwimura Musenyeri Nathan Rusengo Amoti, umwepiskopi wa EAR diyoseze ya Cyangugu. Inama y'abepiskopi isanzwe yateraniye i Kigali kuwa 4 itariki 6 Kamena 2019. Mu myanzuro yayo harimo ibyo kwimura Musenyeri Nathan Rusengo Amoti. Inama imaze kuzirikana ko Musenyeri Louis Muvunyi
wayoboraga diyoseze ya Kigali yimuriwe kuba chaplain cyangwa se omoniye mu ishuri rikuru ry'itorero Anglikani mu Rwanda. Iryo shuri rikaba risabirwa kuba kaminuza yitwa Eastern Africa Christian University. Inama imaze kuzirikana ko umwepiskopi mukuru ariwe Archbishop w'itorero Anglikani mu Rwanda ariwe wasigaranye inkoni y'ubushumba ya diyoseze ya Kigali, nk'uko bisanzwe bigenda iyo diyoseze idafite umwepiskopi. Inama imaze kuzirikana zimwe mu nshingano zikomeye umwepiskopi mukuru afite zituma atabona umwanya uhagije wo kwita kuri diyoseze ya Kigali. Muri izo nshingano hakaba harimo kuba ari umwepiskopi mukuru, kuba ari umwepiskopi wa diyoseze ya Gasabo, kuba ari we vice president wa GAFCON ku rwego rw'isi, kuba ari vice president w'ihuriro ry'impuza miryango ishingiye ku myemerere mu Rwanda, Rwanda Interfaith Council, kuba ari perezida w'inama y'ubuyobozi ya Peace Plan mu Rwanda. Inama imaze kuzirikana ko diyoseze ya Kigali ariyo rembo rikuru ry'igihugu kubava hanze, n'ihuriro ry'abakristo bo mu madiyoseze yose bafite inshingano mu murwa mukuru w'u Rwanda, abakristo bacu bari mu buyobozi mu nzego nkuru z'igihugu, abacuruzi bakomeye, abari muri za kaminuza, inararibonye mu bumenyi butandukanye n'ibindi. Inama imaze gushyikirizwa icyifuzo cya sinode ya diyoseze ya Kigali yasabye guhabwa umwepiskopi umenyereye umurimo wo kuyobora diyoseze, waza agahita afatanya n'abakristo mu gushakira umuti ibibazo diyoseze ifite, atari umwepiskopi uza akabanza gufata igihe cyo kwiga uko bayobora diyoseze. Inama imaze kugenzura diyoseze zose igasanga diyoseze ya Cyangugu ari ihagaze neza kugeza ubu, ku buryo ishobora gukomeza umurimo wayo mwiza nubwo yahabwa umwepiskopi ugitangira izo nshingano. Inama yafashe icyemezo cyo gusaba Musenyeri Nathan Rusengwa Moti niba yakwemera kwitanga mu rwego rwo gutabara umurimo w'Imana muri diyoseze ya Kigali, akajya kubabera umwepiskopi. Musenyeri Nathan Rusengwa Moti yarabyemeye. Inama y'abepiskopi ishingiye ku bubasha ihabwa na kanonizi z'itorero yafashe umwanzuro wo kwimura Musenyeri Nathan Rusengwa Moti kuba umwepiskopi wa diyoseze ya Kigali. Gahunda yo kumuha inkoni y'ubushumba bw'iyo diyoseze no kumwicaza mu ntebe ikaba iteganijwe kuzaba ku cyumweru itariki 18 z'ukwezi kwa 8 2019. Uyu mwanzuro wagejejwe kuri sinode idasanzwe ya diyoseze ya Cyangugu n'intumwa y'inama y'abepiskopi b'itorero Anglikani mu Rwanda, Musenyeri Agustini Ahimana Murekezi, umwepiskopi wa diyoseze ya Kivu. Ku wa gatanu itariki 21 Kamena 2019, Musenyeri Agustini Ahimana Murekezi arabisinyira. Ngicyo icyemezo cy'inama y'abepiskopi ba province kimura Musenyeri Nathan Rusengo Amoti. Nyuma yo kumva ibyo ngibyo byose numva bisobanutse. Kubera iyo mpamvu rero dushingiye ku cyemezo cy'inama y'abepiskopi b'Abanglikani mu Rwanda yabaye itariki 6, ndetse nk'uko mwabyumvise ikaba byaremejwe
na sinode ya provinsi y'itorero ry'abangilikani mu Rwanda. Dushimye rero nta gahato, nta gusunikwa, gutanga inkoni y'ubushumba ya diyoseze ya Cyangugu ndetse n'intebe y'ubuyobozi ya diyoseze ya Cyangugu uyu munsi nta gahato kandi ku mugaragaro. Ibyo tubikoreye muri katedrali Kristo Umwami kuri uyu munsi w'itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi. Ni jewe Nathan Rusengo Amoti. Murakoze. Ubu rero ntakiri musenyeri wa diyoseze ya Cyangugu, atanze ububasha n'ubushobozi bwose. Ni musenyeri ariko ntabwo akiri musenyeri wa diyoseze yacu ya Cyangugu. Reka turebe ibiri gukurikiraho. Ngira ngo abapastori bacu murakoze cyane. Reka dusubire mu myanya dukurikire ibigiye gukurikiraho. Murabona Archbishop niwe ugiye kwicara mu ntebe ya bishop wacu, mu yandi magambo niwe musenyeri wacu ubu ngubu. Twamwakirira. agira mfate umwanya wo gushima no gushimira Imana ku mirimo myiza Bishop Moti yakoze muri diyoseze ya Cyangugu. Dushimira kandi inama ya sinode ya diyoseze ya Cyangugu yakiriye neza icyifuzo cya diyoseze ya Kigali, ikakira neza icyifuzo cy'inama y'abepiskopi, ikakira neza ubusabe bw'inama y'abepiskopi, kandi ikanzura yuko Bishop Nathan Amoti Rusengo yegurirwa diyoseze ya Kigali. Ni ibisanzwe mu mategeko yacu, ni ibisanzwe muri kanonizi zacu. Akaba ashyikirije inkoni y'ubushumba ya diyoseze ya Cyangugu. Nanjye nkaba nemera kuzabera umushumba mwiza mu gihe nzaba mfite diyoseze. Ariko kandi nkuko mwabyumvise, hari byinshi muri iki gihe ndiho nkora. Mfite itorero Angilikani mu Rwanda nkuko mwabyumvise, nkagira diyoseze ya Gasabo, nkagira diyoseze ya Kigali kugeza ihawe umwepiskopi, nkongera nkaba mukuru wa GAFCON, iyo ni Global Anglican Future Conference muri East Africa na Southern Africa, cyangwa muri Afrika y'Iburasirazuba n'iyo hepfo. Nkongera kandi nkaba umwe mu bayobozi ku rwego rw'isi, bikongeraho university yacu itangira. Nsanga yuko imirimo ari myinshi cyane. Nkaba rero nagira ngo Bishop Amoti Rusengo anyemerere, nk'uko n'ibindi bigenda kandi byubahirije amategeko, nanjye mbe muragije diyoseze ya Cyangugu kugeza imaze gushyikira umwepiskopi wayo. Musaba kuhambera muri iyi minsi kugeza tumaze kwicaza umwepiskopi wa diyoseze ya Cyangugu mu ntebe. Ibyo rero bivuga yuko nta mirimo igiye guhagarara, nta kigiye guhubangana. Igihe ntazashobora kugera hano niwe nzatuma. Igihe nzaba mfite uburyo bwo kuza, nanjye nziyizira, ariko kandi nanone tuzane kugeza iyi diyoseze ibonye umwepiskopi yayo nk'uko biteganya n'amategeko. Ngiye rero kumusubiza inkoni nk'umuntu ugiye kundeberera, kandi azaza nk'umushyitsi, ariko kandi nk'umushyitsi utumwe n'umwepiskopi mukuru. Iyi nkoni rero murabona uko nyifashe, ntabwo ariko Bishop Amoti azayifata mu gihe azaba ariho mfasha kureberera iyi diyoseze. Azayifata muri ubu buryo, kuko azaba
ngira ngo murabibona mwese kuko azaba afatiye inkoni umwepiskopi mukuru azaba areberera gusa. Nge nzaba nza hano nzaba nyifata nyirebesha imbere nk'uko n'ubundi bikorwa mu itorero ryacyo. Bishop Amote rero unyemereye nyiricyubahiro Musenyeri, nagira ngo ngusabe rwose mfashe undeberere iyi diyoseze mu gihe twakire intumwa ya Bishop mukuru. nkagira ngo rero mbe nguhaye iyi diyoseze ubindeberera muri iki gihe tutarabona umwepiskopi wa diyoseze ya Cyangugu. Amashyi menshi. Urakoze cyane, wongeye kugabirwa. Ugiye kuko uyifata gusa, iriya ntebe nayo tuzaba tugutije iriya, iyi ntebe ni iyanjye. Urakoze. Kandi turabifuriza kugira umugisha aho mugiye, Imana izakomeze kubana namwe. Reka twakire rero abajyanama ba Musenyeri. Impano iragaragaza ibikorwa byinshi mwakoze by'indashyikirwa. Twigire hafi dukoreho kugira ngo Peace Guest House Impano twamuteguriye. barakoze Peace Guest House. Imana ibaha umugisha cyane, kanizere ko umuryango wa Remera ndetse n'ivuriro rya Cyangugu nabo murakoze. Nyiricyubahiro Musenyeri mukuru, Nyiricyubahiro Musenyeri Amote, ngira ngo uyu munsi ni uwo kwishima. Dufite impamvu twishima. Buriya ababanjije bavuze ati biragoranye gusezera, biragoranye kumubura, ariko ubundi mu Mana nta gahinda kabamo, nta n'amaganya. Ngira ngo Archbishop yabitwibukije. Buriya twazaga kubabara yaza kugenda tudafite icyo tuzamwibukiraho. Rero ibyo twibuka Bishop Amote yakoze bidutera kwishima ku kigero gihebuje kuruta uko twavuga ngo twamubuze. Niyo mpamvu ngira ngo muntize ibiganza dushimira Imana kuko yakoze ibintu bikomeye, ihitamo neza mu myaka 7 ishize tubana na Bishop Amote. By'umwihariko ngiye maze umwaka ndi muyobozi wa kano karere, ariko ndibuka neza nkimara ibyumweru 2 natunguwe nuko we ubwe yagize ubushake kuvuga ngo ubwo tugize umuntu mushyashya reka tumenyane kandi tunajye inama ku byo twafatanya. Twaraganiriye uwo munsi hari ku mugoroba, mbwira imishinga bafite, iyo batekereje ntiyahita ijya mu bikorwa. Turavuga tutireka itaragiye mu bikorwa reka tuyishyire mu bikorwa, ubushake burahari. Kuko buryo ubushake buhari n'ubushobozi buraboneka. Ngira ngo imishinga bire twese dutekereza ni iriya centre de santé twashyizeho ibuye ry'ifatizo ejo hashize. Tunavuga umushinga wo kongerera ubushobozi TVET yubatse Bweyeye. Ngira ngo niba hari abakristo b'Ibweyeye bari hano nubwo agiye, ariko iriya TVET tuzayiha imbaraga kandi uyu mwaka uzashira igeze kure. Kandi nkaba ngira ngo nongere nshimire Archbishop kuko ngira ngo hano muri iyi minsi hakoze ingendo nyinshi, tutirengagisha inshingano yatubwiye afite n'urugendo ruri hano, kandi yatwemereje ko azabikomeza n'ubundi. Ngira ngo umubyeyi wacu ntacyo twamunganya uretse kumushimira. Rero ku buyobozi, ku ruhande rw'ubuyobozi mpagarariye hano, ndagira ngo nsoze nshimira ubufatanye hagati y'ubuyobozi bwite bwa leta ndetse na Eglise Anglicane, kuko ni ngombwa ko dutekereza mu buryo bwagutse tukarebera igihugu kuruta uko tureba inyungu z'idini, kandi nibyo biba. Iyo bubatse ishuri ntabwo rijyamo abana b'Abangilikani, iyo bubatse ivuriro ntabwo rijyamo abakirisitu b'Abangilikani, hajyamo twese. Niyo mpamvu rero ubwo bufatanye natwe nk'abayobozi
ni inshingano ndetse n'ideni muba mudushyizemo kugira ngo tubashe kubungabunga bityo dufatanyije tubashe kugera kuri byinshi. Rero mu gihe i Kigali ngira ngo hari ahantu Yezu yohereje intumwa ze arazibwira ngo mbohereje mu gihe nk'intama mu birura, ariko aravuga ati muzibuke ibyo nababwiye, ni urukundo, ni ugukora cyane, ni ugusenga. Rero i Kigali ntabwo ari mu birura ndabyizera, kandi biramutse binahari ufite ububasha bwo kuzabihindura intama nziza. Nuzagusimbura hano natwe ntabwo tuzamubera ibirura, tuzamubera intama nziza kugira ngo twese tugumye guteza imbere igihugu, tubashe guteza imbere imitima y'abantu, bityo Imana igihora idushimira cyangwa se duha umugisha ku byiza tuba twakoze. Rero ndabashimiye cyane, shimiye Archbishop, shimiye Bishop Amoti, shimiye abashyitsi baturutse hakurya muri Kongo mu gihugu gituranyi. Twese hamwe Imana iduha umugisha kana ko yadushyize ku isi kugira ngo tuyigire nziza kuruta uko twayisanze. Murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa meya w'akarere kacu ka Rusizi. Imana ibaha umugisha cyane ku bufatanye bwiza mutugaragariza. Ngira ngo abakristo bose ba diocese yacu mumfashe duhe Imana amashyi kandi twishimira ni muri urwo rwego rero reka musabe n'ubundi adusabire umugisha anadusozereza. Muranyemerera tujye ejuru twese dusaba umugisha. Uri Imana ishobora byose, uri Imana y'urukundo, uri Imana itanga amahoro. Reka amahoro utanga aruta uko umuntu wese yakwibwira, akomeze kuturinda, turindire imitima, aturindire ubwenge, dukomereze mu rukundo rwawe, dukomeze kuwukunda no gukunda umwana wa Yesu Kristo umukiza wacu. Kandi umugisha w'Imana ishobora byose, Imana Data, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera, ubane natwe twese nk'uko turi aha ngaha, ubane n'umuryango wa Bishop Amoti ugiye ku Kigali, ubane na Diocese ya Cyangugu n'abakristo bose, ube muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ube mu gihugu cyacu cy'abaturanyi cya Kongo, ubane na Diocese ya Bukavu. Uwo mugisha uduhuriza hamwe twese, uduhe gushyira umutima hamwe, uduhe gutuza, uduhe gukomeza kuwukorera. Uwo mugisha ugendana natwe utwomeho none n'iteka ryose. Amen. Murakoze.